Amahoro y'Imana abane namwe, mwebwe mukomeje kutwumva muherereye mu Rwanda cyangwa hanze yarwo. Amakuru tugiye kubagezaho aka kanya ni ayerekeranye n'umuherwekazi cyangwa umubyeyi umaze kubaka izina cyane cyane hano muri sinema nyarwanda, Isimbi Alliance cyangwa akaba azwi ku izina rya Alliah Cool. Amakuru atugezeho aka kanya biravuga ko Isimbi Alliance cyangwa se Alliah Cool yamaze kugura inzu mu birwa bya Cyprus, inzu nziza cyane ibereye ijisho. Ni mu gihe weekend yashize hari hari kubera cyane cyane i Rubavu cyitwaga ikirori cya Kivu Fest, Isimbi Alliance we yari yibereye Cyprus, aho yari ari kwiryohera cyangwa ari kumva uburyohe bw'amafaranga mu nzu ye nziza cyane yari amaze kugura. Amafoto cyangwa videwo yagiye hanze yerekana ubwiza bw'iyo nzu, Alliah Cool arimo ari kugenda atembera cyangwa yerekana, byerekana ko uyu mukobwa afite amafaranga menshi menshi menshi. Ibi kandi bije mu gihe mu minsi ishize cyangwa mu myaka ishize mikeya yerekanye indi nzu hano mu Rwanda, aho yayerekanye iri kubakwa ndetse ubu ikaba yaranuzuye iherereye Kibagabaga. Ibi bibaye ari ukuri kuko ko Alliah Cool yaguze inzu muri Cyprus, cyaba ari cyo kimenyetso kigaragara ko Alliah Cool ari mu baherwekazi u Rwanda rufite kandi ko akazi akora gakomeje kumuteza imbere. Cyaba ari cyo kimenyetso cyiza ko umunyarwandakazi hari aho yava akagera kandi binakunze ko hari ibyo twamwigiraho. Ntabatindiye gatoya reka dutemberane. Ciao ciao. Mu muturirwa Cyprus. Ntabwo kihaje ndakurahiye da awuguze niho nyine niho yaguze. Dore iyi nzu ureba, dore iyi nzu ureba ni hano ku kirwa, muba muri aho ngaho muri kubwerabwera. Ubu araje mu minsi iza atangiye gutanga ubusobanuro bw'aho amafaranga ngo yayakuye.